kadukomeze tureba Amasoh igice cya 51 ndetse turi kuri YouTube channel yitwa FILIME Mvugo. Sasa kuno notangiriye umukobwa wese afata igitambara kigize umwitero cyangwa se isariye, bafata n'igitambara cy'umungu batangira kubizirikanya. None beta twereka kuno hari wese ucisheni yaminyuru yarigera ipeze itayishwanya gusa twayibonye. Atimara kwipeza ibyagenze bite, yahise azahanda ubukwe bwabereye, aje gutwara sheri we, aje kureba umukobwa bamutumye. Dore imodoka ukuntu nazo ziri guhita zititira dore imodoka ukuntu umuhungu ari guhita zititiza. Ibaza ariko kuri kwireba gutya no irimo amajwi zibikabyo yabirimo. Ndayigutuye sasa uyaje ku ruhande bubu Amasoh ngo rero indubatatse barubura kumba umusore no yuburi Amasoh yubura mwisura ngo amurebe aba bakira habari kanzi. Dore padiri amaze gufata igishobora cy'umuhungu ndetse n'icy'umukobwa atangiye kubizirikanya. Padiri wabo umukobwa kimara kumureba ahita yiyambura padiri byandi bari bagiye kuzirikanya igifashe ku mukobwa n'umuhungu ugihita gitandukana. Umuhungu aragatajya ya ni namani n'umutubuzi ku ruhande. Nanone ndagira ukuri kirebe uyu nguyu yahise avuga ati okay ibintu nago bigomba kugenda gutya. Umukobwa itazana none yibuka kari shushu be wiwe, yibuka kari urukundo rwe. Ndagira ukuri kirebe sasa umukobwa araje agatoya nago bishoboka. Anche itazari kumwegera, azari kumwegera maze namana itategeka abari bamwambariye aravuga ati mukubitira nserereze, muyikubite ntinyitambikire muko ati muri mubiki mujye gukubitira nserereze. Ariko ahita tuma y'abantu bari bamwambariye nabandi hayi biraka abo gufotora abo guteka bose nabo kudekora baraje baramukubita. Sasa baraza barakubita ariko uyu musore atangira kwirwanaho. Umukobwa yatangira kumwibuka ko ye umunsi umwe araye gusenga akumva muri we ibintu biri guhinduka, ariko agatangira kubaza ati si umuhungu nge nawe niki cyaba kiduhuza. Sasa uyu yarajya peza abagabo bose babaje gufotora babaje kugira iki akibukibe byiza agiranye n'uyu muhungu, akibukibe byiza bagiranye. Ndagira ukurikire akibuka bari kumufuragira avuga ati yo uraba nkoraga nkumva utuntu turukunyirukanga mu mubiri niwo wanje niwo sheri wanje. Kumba ari gukubita baje abambariye sheri we cyangwa se umugabo we hakuna arakubita ategu nuza gukubita umuhini ahita atega akaboko umuhini uravunika mama we. N'uyu musore akibuka none bibe byiza agiranye na mukobwa amubwira ati nzagufasha gushaka mama wawe. Kumbe dore aracyabanyuza hakuno muzangushye muzibusamo aracyakukubitira abagabo umwe kuri umwe agakomeza kwakubita. Umukobwa we turanishere wanje kandi twakabaye dukoranye ubukwe. Umukobwa yumiye sasa uyu mungu azari kumwegera kuri stage kuri aritari aho bari gukorera ubukwe. Yaraje umva amagambo hakrino, yaraje bombi bararebana ahita ambwira ati aka kanya urakeneye kugufata ngiye kukujyana. Ati oya nago bishoboka, ati ngiye kukujyana kuko mama wanjye aragukeneye ndetse ntagiye mfite, ndakwinginze ugomba ko wadufasha. Umukobwa kitegereza umuhungu aravuga ati oya, ati nk'ukuri kubireba nakoze ubukwe. Aravuga ati nta bukwe wakoze, ibi ngibi nagahimana. Ati wakoze we bukwe uyahitaza ati wowe urinde kuza kwivanga mu bukwe bwanjye n'umugore wanjye. Aravuga ati buretse umunota umwe ariko sheri. Aravuga ati rero ati wamazi yarenze inkombe byanjye nayo byararangiye. Aravuga ati ibyo biri uko ntago mbyitayeho nje kugutwara ngo no tugende. Ndagiye kurikira yakibaze kwa wikoreye ubukwe wenda uri murese buse bagahita umuhungu agahita za kuvuga ngo no ngutware turagiye. Sasa umukobwa aravuga ati ntago bishoboka ntago wantwara. Aravuga ati nubyanga kuneza ndagutwara ku nabi cyangwa se ku gahato kuko gahunda ngomba kugutwara mama wanjye aragukeneye. Aravuga ati ariko suri kwimva ukuntu uri kuvuga. Ati ntago nakumva ibyo urukumbwira nge nta kintu nakiri kuduhuza. Aravuga ati ariko turagukeneye umuryango. Aravuga ati oya ntago munkeneye usa ngo mwakabaye munkeneye ntimwakabaye mwaradusohoye nge na nyogokuru wanjye nk'inzererezi. Rero nicyo gihe ngo mwakire urwaje kandi nyogokuru wanjye yarababwiye ngo muzadukenera amazi aramaze kurenga inkombe ngo muzamwarakererewe. Aravuga ati ariko mba nkubwire Priya uyateravuga Priya uyaramutangira ati winyegerera umugore. Ati urankoraho ahita agira gutya ahita mutema ikintu mu gituza amukubita ingumi mu gatuza yumvira mu kameme. Uyarabireba byose ahita amufata ko ati shushu bengwe no tugende. Umukobwa sasa biramucanga kumbe umuhungu y'Amasoh yahindutse nono akoze ku mukobwa Amasoh ahita hinduka. Twe turabizi ko Amasoh ahita hinduka. Nyamukobwa yategereje umuhungu n'umuhungu ahita mureba nono aramwiyereka. Umukobwa biramucanga ati anca Amasoh ari kwaka ibishashi nk'iby'abarozi cyangwa se nk'iby'abandi b'amagini. Biramucanga sasa ndagira ukurikira urebe abadayana bo bafite Amasoh ukuntu bajya bayatsa. Uyu mukobwa byaramucanze akabwira anca ati urukumbabaza ku kaboko buretse
aravuga ati umva tugomba kuba twagenda, ati anci ndekura ndagira ukurikira urebe. Anci akiraho hari uwamukubise ikintu cy'igicupa cy'ikivide, icupa rya primus bari mukubise ku mutwe biramucanga. Sasa anci bamukubita icupa rya primus ku mutwe mana we anci ku mutwe icupa rya primus. Akubira bintu mbimenya bite ko ntari umupfapfa nkamwe kuko napana wowe urebe akagasobanuye babandi baza batara kandi subscribe brad. Sasa uyu nguyu nibwo atangira kuzunguruka arwara ikizungera, barakomeza barakubita, bari kuzana ibyuma bagakubita, dore amenya tatayisavamo, amenya tatayisavamo. Anci sasa uko anci yaje hakuno bari gukubita bose babandi yakubise barajya baramuteranira bafatirana mu cyo barakubita koko bakubita anci, dore ngo batangire kumwarura mu gatuza, ibifu barabyarura. Sasa umukobwa kati mureke anci ndagira ukurikira urebe. Hari wese umujomba ikintu nako yibutse ubwo cyagiye, hari wese umujomba ikintu yumva nawe yibuka cyagiye ubwo bamujombye umwambi ko iyo amaraso ye amenetse ko imbaraga ze ziza, babagabo bose arabasanza, imbaraga ze zarongeye zirakora, babaga barongerera basanze. Wa mukobwa aratungurwa atiye akubise abantu bangaye, maze anci nawe agira gutya arikaraga, izi tekinike tuzizi kuri mama niwe wikaraga kuriya, anci nawe arikaraga itafata ku gikuta. Wa mukobwa arikanga itabona ko ibi bintu tari gusa, anci yifashe ku gikuta. Ibi ni biki Banyarwanda? Ndagira ukurikira urebe. Anci kari kwifata ku gikuta, nyamara nyamukobwa nawe ari kubyirebera. Abantu bari kugwa nacu ati twarwanaga n'umudemoni, muze twirike mwo kagira imana mwe murakabura uko mwigira. Wundi no batangira kutwereka imbaraga za nyina ziri muri uyu mwana. Nkuko ati imbaraga zanjye ziri mu mitsi ya mwana, imbaraga zitangira gukora. Maze wa musore namana itaza ati shari nguna tugende, nguna twirike tugende. Umukobwa rugatoya nago nagenda, nago nasiga nyogokuru wanjye, ati wo ngwino twirike tugende. Sasa bahita tugara ku ruhande uyu nguyu mbibutse mu kanya dusize bamaze kumwima. Sasa yaravuga ati ariko ndi kwibaza ikiri kujya mbere, ngiye byakomeje kuncanga, ubundi biri kujya mbere hano ni biki? Kumba hari kunyura sinzi ikintu yikanze hakuno, hari ikintu cy'ikirido kivuyeho, ahita abona wa wundi yari yafungiranye mu giti, amubona ari hakunino. Sasa aba baje kureba nyirakuru ngo amubwire ngo tuhunge tugende, basanga nyirakuru yasubiye muri koma kubera ko cyanamani cyagerageje kumuniga, biza kurangira acitse urutege, none yongeye gusubira muri koma. Umukobwa ati ntago nasiga nyogokuru wanjye. Umunga atoye ariko tugomba ko twagenda, dore bagiye kudufata. Nyina akamubwira nkaho nyine mbega akamubwira mu buryo bwo kumubwira ati tugende, ariko umushiro pressure nyine hari ukuntu umuntu akubwira kugera nawe witushyira mu mutwe tugende, bagiye kudufata uramuguna igini. Niyo magambo nyine yo gukoresha. Uyakareba ati nyogokuru wanjye namusigira nde? Ese no nyogokuru urumva nagusiga? Baravuga ati nguna tugende, nyogokuru tuzamuzana nyuma. Baravuga ati ariko namani uratekereza ko nasiga nyogokuru? Ati umva tugende, uramugudura ari kutwataka, aho yagusanze mu kubwuko bwacu akaza kubwica, nubundi nadusanga hano araza ko yagerageza kutwica. Ntabwo abonye ko ari kugerageza kukwica, uyu bakamukurura nawe gusiga nyirakuru bikanga. Namana bizi neza ko ari umutubuzi n'umwesikoro, nesikoro totalema. Sasa bahita bafata imodoka baragenda, maze nyamunga akomeza kwizeza ibitangaza umukobwa ati humura nzakurinda mu gihe cyose nyiri kumwe nawe. Njye numva n'abahungu b'inama mu Rwanda ngo uyu ni sheri wanjye, ngo nzamurinda. Uzamurinda iki? ku Rwanda ari amahoro? Nzakurinda njye ntago nzakurinda, njye se ndi daso nzakurinda, njye ndi inkeragutabara. Reka ntago abo ngabo bazakurinda, n'izindi nzego zishinzwe umutekano zizakurinda. Njye nkurinda mu biki? Nzagukunda gusa nkukundwa akazi, wenda niko kazi kanjye. Hakuno ubwo bari kugerageza gucika, akomeza kubwira ati mu gihe nkiri kumwe nawe ati nta kintu kiza kukubaho. Akomeza kubwira ati ariko wamaze kubyirebera kuri Mungu ko atari umuntu usanzwe, uriya Mungu kumbe ni demoni, niyo mpamvu bagerageje kwataka nyogokuru wawe. Haravuga ati kandi twa turi hari ako kantu barakavuze ariko kansimbutse cyagihe yigeze kubwira bari kuri aritera, avuze ati uyu Mungu nabusanze ariko ugerageza kwica nyogokuru wawe, ako kantu ne nakibagiwe. None aravuga ati kandi yare kuvuga ngo niwe wagerageje kwica nyogokuru wanjye. Aravuga ati oya, kwera kuri ari igini cyangwa se ari demoni, kandi shitani abamukora bose bagenda ku binyoma, nibyo kugerageza kugushira mu mutwe kugira ngo unyange, kugira ngo urukundo rwanjye cyangwa se urugo rwanjye nawe rurangire. Umukobwa bari kumufera. Tugaruke muri rwa rugo rwo kwa Anci, hano hakuno wari uhari. Sasa baba bakirahana, none imodoka yabo hejuru wari wayikandagiyeho, hari wakandagiye ku modoka yabo. Uyu muhungu aravuga ati ntugire ubwo basheri buretse nkwereke. Sasa umuhungu muri kaburimbo, imodoka akayitwara zigizage iburyo ibumoso, akayitwara zigizage kugira ngo uyu nguyu bahita bamuhirika, ariko byaje kurangira nabi kuko byaje kurangira arangaye. Imodoka wa muhungu ahita agira gutya yigongesha igiti,
abwira umukobwa ati wosohoka wiruke ngewe ndasigara na muhungu kuko njye ashaka. Umukobwa agiye gusohoka yageze hakuno ahita ahura n'urutare abona umuhungu yakabye, aravuga ati umva ugomba kuza tukajyana toya, ngwino tujyane mama njye gukenera toya, ntago njye nawe twajyana, atwere iki tutajyana. Maze uyu nguyu ahita amufata aravuga ati umva iruka namufashe, iruka ntago umufashe Priya iruka. Priya nuko atangiye kwiruka ari gutinya umusore ko ashobora kuba ari inyamaswa, ari gutinya umusore ko ashobora kuba ari igini. Bimeze bite? Nakubwiye nimba utarakanda subscribe uri mu gihombo. Nimba izi filime zishaka zirimo amajwi zifite swaga ukumva potential tuba dufite kubera ku mafaranga 200 gusa ushobora gutangira kwirebera dusobanuye. Iyo nimero ndi gushira ushobora kwanyandikira kuri WhatsApp apana kumpamagara ho duhita tubaboroka twihuse. Sasa uyu yahise avuga ati Priya akomeza wiruke, iki kimufata akaguru ndacyahita kirensa giti yongeye mu bisheke, agita mu bisheke. Aravuga turi umukobwa ngombe mubone tugomba gutabara mama wanjye. Batwereka ku ruhande uyu nguyu yinjiye hakuno asanga ari umuntu warakabwa to oya bamwimye, twe turabizi bamwimye. Hageze hakuno ngo atari ko ngo nano wagashinziwe. Aravuga atari ko buretse gato imipango yanjye yose ndi gupanga ndiko nabi kugenda nabi. Ese uri kuki? Ese ari ikintu ukumisha ntashobora kwane kumenya muri ubwo. Aravuga toya ati ni ikintu ukumisha, ati nyine nuko ndi kunaguhisha kwanci ko yabimenye, atanci yabimenye. Sasa uyu nguyu ari gutambuka undi tumva neza yumva ko nawe umuntu rukuniha. Aravuga ati ako se ko barabarusikazi mu cyumba cyawe ndi kumva bari kuniha bari gushwana n'ibiki. Atafata agakobwa arakaniga. Aravuga ati gute anci yabimenye nuze kuyimbwira? Ati ni natinye mvuga kujuza kunyica. Aravuga ati oya ati buretse nkwereke. Ahita avana rwa rurerure arukurayo wa murozikazi, ahita atangira kurujomba uyu mukobwa mu gituza atangira kurumujomba mu gituza. Sasa uyu nawe aravuga ati ariko se ko ni kumva hariya umwe mu barazikaza arikorana ibiki. Akomeza gusemba abaza aravuga ati mbabarira anci ntago ubu ngubu namenya ahari, ati kuko anci yamaze kumenya amabanga yanjye ntago ashaka ko mwegera. Aravuga ati wari kubimbwira nayo ndagira ukundi kuntu mbigenza. Aravuga ati mbabara rwose korera Imana, ati nanjye ntago ndi ngenyine, ati nanjye nagerageje ko namwigarurira ariko anci biri kurangira byanze. None uyu mukobwa uyu mudayimoni avuga ati oya, ati rero ugiye kwirengera igihano cy'ibyo ngiye kugukorera. Ahita mukata umusatsi kuko umusatsi nizo mbaraga za magini. Ahita mukata umusatsi wa mukobwa ararira ataruga atiko mana we umusatsi wanjye. Bagakata umusatsi k'agakobwa k'akagini ka Lubi, bahita bagakata umusatsi. Aravuga ati kiri cyo gihano ngomba guhereza indangare kuko uri gutuma ntsindwa urugamba ntakagombye kurutsindwa, ahubwo ndi kwibaza ngo bimeze bite. Agiragije gufungura hakunino uyu yaraguye mu rugi, yaraguye mu nzu mw'imbere hara mu cyumba nyine kuko yaraye kumviriza ashizeho ugutwi none yaraguyemo. Aravuga ati muraho, ati burangiye nari ndi gutambuka nuko wenda mbumvishe ntari kubumva neza cyane, murabizi ko ntumva neza cyane, atari ko mugira akazi keza niba mwari muri mu kazi keza mumbabare tuzaba dusubira ndagira ukurikire. Bahita tugora ku ruhande mama papa Priya yari ku ruhande uko ari kwitegereza foto. Sasa yese abona umugore wiwe Divya aje kumureba, nawe aratungurwa ati Divya. Maze Divya akomeza kumubwira ati mugabo mwiza, nzi ko twabanye mu bihe byiza n'ibihe bibi, uzi icyo abarozi cyangwa se ari amagini yakoreye umuryango wawe, bishe mama wawe bicana nyogokuru wawe babasanze mu nzu. Ese weho ubu ngubu ufite ububasha bwo gutabara abantu basigaye wakora iki? Urakomeza gutuma inzirakarengane zikomeza kurengana? Uyaravuga toya ahubwo ngomba kuhagarika mugore mwiza. Ati impamvu abantu ngomba kuhagarika na madamu wanjye nkunda? Ati yego nibyo nashaka kumbwira, mbwira ko ugiye kurwana ishyaka abantu bawe. Uyu mugabo nimba ari ikigwari ahora abwira umukobwa ngo tugiye kwataka bagatugura intwaro ariko ntibajye kwataka. Arambwira ati nimba abantu baragerageje kukwicira umuryango wawe, hano hanze hari indi miryango yera amagini arakomeza gusenyera imiryango yabo cyangwa se abica abana bato akabagira imfubyi imburagihe bakabera n'ababyeyi imburagihe. Rero tabara abo banga basigaye kuko ufite ubwo bubasha. Aravuga turabizi ko umuryango wacu twahoze turwanya aya magini y'imyuka mibi n'abarozi muri rusange, gute aya magini wowe ufite ububasha bwo kuyahagarika n'uyahagarike? Aravuga ati ndashobora kuyahagarika ariko ikibazo ntabwo namenye ngo umukobwa w'umucunguzi ninde. Ako kanya uyu yahise agenda kumbe ni umugore uri kumubonekera. Uriya mugore wawe nanafite imbaraga zidasanzwe uyakomeza ko atari ko se koko hari icyo nshobora kuba nakora. Batwereka hakuno muri kaburimbi, nimba ari kaburimbo sinzi ntumbaze. Wa mukobwa ari gukomeza kwiruka, umusore nawe ari kumwirukaho. Umukobwa abona ko muri kaburimbo ataraza kumusiga, yigira inama aravuga ati ariko se ko ni kunyura muri kaburimbo waca mu ishyamba kandi ibyo byiza ubundi nkagenda mukwepa. Umukobwa yambaye bya byenda byabo, umuhungu nawe ari kuza, agomba kuza gufata umukobwa kugira ajye gutabara ajya gutabara mama we.
ndagira ukurikira urebe. Umusore yaje kurino ageze mu ishyamba buri umukobwa ahita yimokura ibiti, dore kure kuri ibiti nka kwa kundi Lubi yuriye ibiti. Aragenda yengereza arebye hakuno abura umukobwa, aravuga ati aha hano ndamubuze. Ava ku giti kimwe asimbukira ku kindi giti, arakomeza arareba, kumbe yitegereje imbere ye neza, arebye imbere ye neza aravuga ati ariko sari ikintu nayimbonye. Arongera nava ku giti kimwe ajya ku kindi giti, arebye imbere ye hari uwo yahabonye. Sasa yarebye gukira aravuga ati urani wo mbonye cyangwa, amurebye ahita abona imbere ye kwa agakobwa niho kari. Ndagira ukuri dore ngako mu biti ngako agakobwa kageze hakuno kabura inzira, maze ageze hakuno wa mukobwa ageze hakuno ahita abona ahuye na wa musore amwitambitse imbere ye, ati ngwino tugende. Biraza kugenda uyu mukobwa anafite imbaraga zidasanzwe, twarabibonye naye nagaraga fuka ivuga rimwe. Ndaje dukomeze n'ikindi gice.